Yes, reka nongere gushimire kandi nguhe ikaze iyi ni Kigali Real News ni ya YouTube channel ya mbere kugezaho amakuru y'imyitagaduro ndetse n'andi makuru abashyushya bari kugenda avugwa ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Niba rero ari ubwa mbere dukurikiye, reba munsi ya video kuri subscribe, bityo dukomeze tugende tubana gatanu kuri gatanu muri gahunda zose Kigali Real News igenda igutegurira. Ngira ngo rero mwatangiye kugenda mubibona ku mashusho, ni Miss watowe Ingabire Grace, umukobwa rero watorewe kuba Miss w'u Rwanda w'umwaka wa 2021. Kuri ubu rero yahuye n'ikibazo gikomeye, ndetse n'ikibazo agomba kwitondera kuko atakitondeye gishobora kumuteza ingaruka zikomeye, ndetse bikagira byinshi byangiza ku iri zina cyangwa se ku iyi titre yahawe. Rero ku mugoroba wo ku munsi wo ku gatandatu ku itariki ya 20 Werurwe umwaka wa 2021, nibwo hamenyekanye umukobwa wegukanye ikamba rya Miss Rwanda umwaka wa 2021 ari Ingabire Grace. Uyu mukobwa rero akimara gutorwa hahise hagaragara umubare munini w'abantu basaga cyangwa se banarenga 30 bamwitiriye ku rubuga rwa Instagram, bagiye bafunguza amakonti ya Instagram mu mazina ye. Iki rero ni ikibazo gikomeye Miss Ingabire Grace yahuye nacyo, ndetse ni ikibazo agomba kwitondera kuko abantu bamwitiriye bashobora gukoresha izina rye mu bikorwa bitari byiza, mu bikorwa bitari byo, ndetse ni ikibazo kigaragara ko abantu benshi bahise bafunguza Instagram mu mazina ye, ndetse bikaba byaragiye biteza urujijo. Gusa rero abategura iri rushanwa rya Miss Rwanda batangaje ko Miss Rwanda cyangwa se Miss Rwanda w'umwaka wa 2021 izina rya nyajya akoresha ari Alobase Grace akanyereza Ingabire iriho ebyiri ndetse n'akadomo, mu rwego rwo kugira ngo abantu bamwiyitirira ndetse n'abantu bafunguje Instagram mu mazina ye bareke kuzagira byinshi bangiza, ndetse bareke no kuzagira ibyo bakora bitwaje izina rye, ndetse bizagende binarushaho gutuma abantu benshi bagenda bamukurikira ku rubuga rwa Instagram, bityo bimufashe gukomeza kugenda ashyira mu nshingano ibikorwa bye cyangwa se ibyo yiyemeje kuzagezaho Abanyarwanda. Rero reka dukomeze twumva byinshi wamenya byafashije uyu mukobwa Ingabire Grace kwegukana ikamba rya Miss Rwanda w'umwaka wa 2021. Ingabire rero Grace yambitswe ikamba asimbuye Nishimwe Naomi wari ufite kuva mu mwaka ushize. Uyu mukobwa rero w'imyaka 25 yasoje amasomo ye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ingabire rero yavutse ku itariki ya mbere z'ukwezi k'Ugushyingo umwaka w'1995. Amashuri abanza rero yayigiye muri Kigali Parrot School mu cyiciro rusange Troncome, yakize muri New Vision High School. Amashuri yisumbuye rero yasoreje muri Gashora Girls School Academy, aho yize ishami ry'imibare, ubukungu n'ubumenyi bw'isi muri Gicurasi rero umwaka wa 2019. Ingabire Grace yashoze amasomo ye y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza Bachelor Degree muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Muri icyo gihugu rero yize muri Bates College iherereye muri Leta ya Miami, aho yabuhabonye impamyabushobozi ya kaminuza mu kubyina, akanibanda cyane mu masomo ya Globalization, Philosophy and Psychology. Ubwo rero Miss Ingabire yaravuye ku ishuri mu Gushyingo mwaka wa 2019 yatangiye gushyira mu bikorwa umushinga witwa Ikiringo ukorera muri company yitwa Benedico Consulting Company, ndetse uyu mushinga ufite intego yo kubungabunga umuco w'u Rwanda na Afrika. Habungwabungwa rero ndetse hakanatezwa imbere mu buryo bw'umwimerere imbyino gakondo zirimo ikinimba, ikinyemera no gusama. Mu rwego rero rwo kwimenyereza umwuga, mu mwaka wa 2016 ubwo yari muri kaminuza cyangwa se ubwo yigaga kaminuza, Miss Ingabire rero yakoze muri Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda mu Rwanda. Miss Ingabire rero yiyamamaje muri Miss Rwanda ahagarariye umujyi wa Kigali, ubwo hatangagwa nimero, yahabwawe nimero ya 7, ndetse nimero ni nayo yagendeyeho kugeza atsinze muri iri rushanwa. Muri iri rushanwa rero rya Miss Rwanda
Rwanda Miss Ingabire yateguye umushinga wo guteza imbere amasomo yo kubyina gushyiraho inzu z'imyidagaduro n'izo kunguriraniramo ibitekerezo kugira ngo azamure imyigire ishingiye ku bushobozi kuko amasomo nk'aya atakigaragara mu burezi busanzwe ibi rero yemeza ko bizatuma abana barushaho gufunguka mu bitekerezo no kwigaragaza ndetse no kugenda bakomeza kugenda bamererwa neza mu bijyanye no kwiga ndetse no kugenda batsinda amasomo bagenza biga uyu rero Miss Ingabire Grace ibihembo yahawe cyangwa se ibihembo azagenda ahabwa ni ibihembo bidasanzwe dore ko yahawe imodoka nshyashya ya Hyundai Creta 2021 itangwa rero na Hyundai Rwanda azajya ahabwa rero ibihumbi 800 ku kwezi azatangwa na Miss Rwanda Organization ni ukuvuga ko rero mu mwaka azamara ari Miss Rwanda azahabwa amafaranga angana na 9,600,000 ndetse mu bihembo Miss agenewe harimo na buruse yo kwiga muri kaminuza ya Kigali umushinga we rero uzanaterwa inkunga na Africa Improvement Fund kugira ngo ushyirwe mu bikorwa kandi azahabwa lisanse umwaka wose izatangwa na Meres Petroleum akazahabwa rero na internet y'umwaka wose azahabwa na True Connect Rwanda gutunganyirizwa imisatsi rero igihe cy'umwaka bizakorwa na Keza Salon yemerewe kandi kuba mu mpera z'icyumweru ndetse n'umuryango we bakanatembera muri Golden Tulip La Paris I Nyamata mu gihe kingana n'umwaka yemerewe kandi kurya mu gihe cy'umwaka muri Cafe Camellia ndetse azahabwa telefoni igezweho azahabwa na MTN Rwanda ndetse azahabwa na Antenne Star Time 55 4K Red Ultra HD Smart TV ndetse ni ibihembo azagenda ahabwa bikaba rero ari byo cyangwa se bikaba ari byo Miss Ingabire Grace azahabwa nk'umukobwa wahize abandi mu bwiza ndetse no mu buranga akaba yarigukanye ikamba rya Miss Rwanda umwaka wa 2021 twamwifuriza rero kuzasohoza inshingano yahawe ndetse no kuzahagararira abandi bakobwa b'u Rwanda abari b'u Rwanda nk'uko yabyiyemeje ndagushimira cyane rero iyi ni Kigali Yo News ya YouTube channel ya mbere kugezaho amakuru y'imyidagaduro ndetse n'andi makuru ashyushye abari kuvugwa mu Rwanda ndetse no mu Burundi niba ari ubwa mbere dukurikiye rero reba munsi ya video kuri subscribe bityo dukomeze tugende tubana gatanu kuri gatanu muri gahunda zose Kigali Yo News igenda ikugezaho Imana rero guha umugisha Imana iha umugisha ibikorwa byose werekejeho amabuko Kigali Yo News iragukunda cyane.